Arwara mwese mubyumva, bari bahari iki, ariko director wacu yagarutse ameze neza. Imana ihabwa icyo, mumvugire ngo amena. Bimeze bite, abakunzi bacu n'abirasi? Ubwo abakunzi ni abakoze subscribe. Iya, nk'ibisanzwe ni Gafemba gatera ishema Abanyarwanda, gasigasira ibyagezweho, habicogere mu nkuru. Hehehe, nuko tugatangiye, tugatangiranye umwana w'umukobwa arimo arashakisha ibintu, ntituramenya ngo ari gushaka iki. Hehehe, dukurikirane neza akantu ku kandi, turaza gusobanukirwa. Mbibutse ko Gafemba nakifatiyemo imbwa zihunga. Hehehe, reka twitegereze neza. Hehehe, uyu mwana w'umukobwa rero turi kubona ari gushakisha ibintu, wagira ngo ari gushakisha urushinge we. Hehehe, ntituzi ngo yataye iki, turaza gusobanukirwa. Bakise The Hunter, iyi ni part 3. Mbibutse ko abatararebye part 1 na part 2, mwaje kuri Star Pro Rwanda, irahari. Hehehe, tugaruke kuri ba bahigi bacu, dore uko bari gukandakanda wa muntu, bari kumukandakanda nkavuga: "Hehehe, we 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 we, byuka, ariko byuka." Umusore yaba apfanye we. Uzi n'ikindi, twigendere sha, ndi kubona Babiloni itari guhaguruka. Dore babarara we, bagiye kumusiga mu ishyamba, turi kubibona we. Haguruka twigendere, Babiloni wana tuyireke. Iyi ni The Hunter part 3, turaza gusobanukirwa. Ni uko bahagurutse baragenda, bamusiga aho ngaho, yanze guhaguruka, nabo bafata umwanzuro wo kumuta mu ishyamba. Dore umukobwa uba ujya agenda nk'umukecuru. Ariko ubundi nta murara wikurikiza ba Babiloni wana, bamusize aho ngaho me. Uko bakamusize aho, atangira gukanguka. Ubanza umusore nawe yari yihwereje we. Turaza gusobanukirwa, dukurikirane neza akantu ku kandi. Njye mwumva kuri mikoro ndi Gafemba, Gafemba gatera ishema Abanyarwanda. Tugaruke hakuno kuri wa mukobwa, nawe yageze muri rya shyamba ndani, arimo arasirikira mu ishyamba. Hari ukuntu ufite kwikatisha mu iri shyamba, kandi twe turabizi iri shyamba ntabwo ari ryeru habe namba. Umugani wa wa muhanzi ngo iri shyamba si ryeru habe namba we, hajya bamwisene nginde. Oya, Chriss Eazy ntabwo ari we wana. Nako tumwihorere, ntabwo yatwishyuye. Reka twikomereze sha, apana kureba itakureba ngo menye ibyawe. Hehe, umukobwa yakomeje gusirikira mu ishyamba. Bakise The Hunter part 3. Bibutse ko kuri Star Pro Rwanda ariho kari guca. Hagera ukore subscribe, turashaka ngo iyi filime irare yujuje aka M. Hehehe, dore tugaruke kuri wa musore wacu twasize mu ishyamba rwagati, no kuri wa mukobwa wacu, uko yagasirikiye yamugezeho, arishima, arishima. Ubanza ari we yari ari gushaka we. We we, haguruka we, haguruka, haguruka tugende. Iya, yaramuhagurukije, ariko no haguruka tugende mwana we, yaramuhagurukije we. Hehe, umusore arazanzamuka, amufata ku bitugu, batangira kugenda. Dore uburyo umusore adandabiranamo we, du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 . Uwo musore nta rubara gato. Hehe, ni ukumutwara buhumyi. Turaza gusobanukirwa, ntituzi ngo uyu musore rero yabaye iki kugira ngo yisange mu iri shyamba. Gusa twebwe twarabibonye, yari ari kuruka amaraso. Hehe, twigarukiye kuri ba bahigi bacu, dore uburyo bagendamo nabo. Dudududududu. We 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 we, mubanguke tugende. Hehe, do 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 do, nabo bari kugenda nk'abagwaye cya kigwara we. Hehe, ajya cya kigwara cya kindi gitumaga abantu batitira ni iki? Kimwe banuraga abantu sha. Do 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 do, dore uburyo ari kureba, ari kureba nk'uwishwe n'inzara. Hehe, turaza gusobanukirwa. Bibutse ko iyi ari The Hunter part 2. Abakunzi bacu turabasuhuje, n'abirasi namwe turabasuhuje. Abantu mutakoze subscribe muri abirasi. Hehehe, tugaruke hakuno kuri wa musore wacu, dore baracyagenda mu ishyamba, ari kugenda ari gususumira nk'uwagwaye mburugu we. Ariko mwihangane, abantu muzifite. Ubanza uyu nguyu ari mushiki we, yari yaramukurikiye. Manuka, manuka, manuka gakeya gakeya, witonze. Hari ukuntu ufite guhuruduka gato. Iri shyamba turarizi, ikiberamo turakizi, kuvamo byazakugora. Ahita ahwera. Uwo musore akigera hafi aho yahise ahwera, kugenda biranga. Oya we, ntabwo wabinkora, ntabwo wabinkora. Mana we, haguruka, haguruka, haguruka tujye, mbabarira uhaguruke tujye. Biranga, bibi by'ubusa. Mana we, mana we, ndazibandwa nzerekeza he? Arongeye amupfiriyeho. Umukobwa yararize ariko bibi by'ubusa. Muri iri shyamba nta muntu waguhamo ubufasha. Abari bamufashije nabo bamusize, bamusiga mu ishyamba wenyine. Nta bundi bufasha rero wabona. Yarakomeje ararira, bibi by'ubusa. Yarababaye byo, abura uko abigenza. Hari ukuntu isi ikwikaragiraho, ukagufungiraho amaferi. Rigafemba muri kumva kuri mikoro, utera ishyema Abanyarwanda, agasigasira ibyagezweho, icogere mu nku. Reka twikomereze agafilime kacu, tugaruke hakuno ku bahigi bacu. Ni abahigi batatu, ni umugabo n'umugore ndetse n'umwana. Bose baza guhiga, ntawe uvuyemo. Hatagira ujya undi imitsi we, n'umwana araza. Muri iri shyamba nta mikino, turaza gusobanukirwa. Narababwiye ngo gafemba nakifatiyemo imbwa zirahunga. Nta gikanitani nabaha. Mama yahetse umwana, ubanza umwana nawe amaze kunanirwa we. Iminsi bamaze mu iri shyamba ni myinshi byo. Turaza gusobanukirwa. Gafemba nakifatiyemo imbwa zirahunga. Bibutse ko iyi ari The Hunter Part 3. Sasa aha umusore yarakangutse, barakomeza baragenda. Ubanza atari yapfuye we, yari yahwereye. Abantu muhera ndabasuhuje. Dore uko agenda, dore wagira ni igitambara. Umva we, hagarara neza tugende. Umusore amaze kunanirwa n'umukobwa amaze kunanirwa. Niba wicaye ahangaha, aramuryamisha abanza aruhukemo. Bamaze kunanirwa. Bibutse ko bagenze urugendo rurerure. Kugira ngo uve mu iri shyamba ugere mu iyi nzira harimo amasaha. Umukobwa uko yakamuryamishije arahaguruka, amuryamisha neza, amusiga aho ngaho. Sasa hari ukuntu ufite kumusiga aha umuntu umeze gutya, bikaba irabu, bikaba ikindi kibazo. Umukobwa yarazamutse, ntituzi ngo agiye gushaka iki. Noneho we yari yaje gushaka yamubonye. Arabanza asoroma ibintu. Ubanza umukobwa agiye gushaka imiti we zo kuba yaha musaza we, arahamura. Baba bazi imiti yabo. Umuhungu arakanguka, ari kuzengere nk'igitambara, aratangira. Dore uburyo yagiyemo we, aratangira arikuruza, nuko agenda ko nta rubaraga afite rwo guhagarara. Yagiye ari kwikuruza. Kumbe hakuno mushiki we aracyahamura imiti, azi ngo uwo ari guhamurira ari hafi aho. Turaza gusobanukirwa. Bakise The Hunter Part 3. Muje kuri YouTube channel yitwa Star Pro Rwanda, murebe ibice byayibanjirije. Araza yitonze, yipoweye. Kumbe akigera aho yasize musaza, asanga ntawe uhari. Mana we, mana we, none niho ndazibandwa nzerekeza? Arabyina dodododo, wagira ni bamwe ba nijoro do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 . Abyina kadensa, kadensa, kadensa. Ni nuko tugasoje agafilime kacu. Bibutse ko bakise The Hunter. Iki ni igice cya gatatu. Reka tubararikire gukurikirana igice cya kane. Njye mwumva kuri mikoro ndi Gafemba. Ciao ciao, turabakunda cyane.